ko guverinoma imaze kurahira ubu nshobora kuvuga. cyane cyane ko hari abategarugori biyongeye muri guverinoma, cyane ko abanyarwanda bari bagize ubwoba ko tugiye kuba nko muri 1993 n'ibyakurikiyeho ku kintu kinani cyagarutse. Ngomba guhagarara aha rero ngo nerekane ko ntari kinani. Nyakubahwa Vice Perezida wa Repubulika, Nyakubahwa Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko, Nyakubahwa Minisitiri w'Intebe, Nyakubahwa Perezida w'Urukiko rw'Ikirenga, Banyakubahwa muteraniye hano, Banyarwanda. Ndashaka gushimira mbere na mbere guverinoma igiyeho n'ibyo yiyemeje. Mu byo mbona bikomeye harimo ikibazo cy'umutekano w'abantu n'ibintu, harimo ikibazo cy'ubukene, harimo ikibazo cy'urugomo, ariko cyane cyane kitavuzwe cyane yenda harimo ikibazo cyo kuzadufasha kuva mu nzibacyuho. Icyo ni ikibazo gikomeye kizatubwira cyangwa kizarangiza kitubwira niba tuzashyiraho regime parlementaire, parlement ifite ububasha bukomeye, niba tuzagaruka ku byahoze kera, perezida ufite ububasha bukomeye, ndetse hari n'ikindi kibazo numva abantu bakunze kuvuga, niba tuzagira n'umwami. Uburenganzira bw'abanyarwanda guhitamo. Guverinoma izabifashwamo na komisiyo y'itegeko shingiro n'amategeko, itegeko ryagiyeho, ariko aho ngaho ndacyafite ikibazo na parlement. Ni ikibazo cya mbere mfitanye n'inteko. Inteko yaravuze ngo iryo tegeko, iyo komisiyo rigenga, itegeko shingiro rivuga ko iyo komisiyo iriratashe kuri parlement. So ubwo muzahitamo, ndababwiye. Ikibazo cya kabiri nabasezeranije ko nshaka gukemura, nerekana ko ntabwo ndi kinani. Itegeko shingiro ryacu rishingiye ku masezerano ya Arusha. Kimwe mu by'amasezerano ya Arusha yakoze ni ugusaranganya ubutegetsi bwa Perezida wa Repubulika n'inama y'abaminisitiri ndetse n'ishyaka turukamo. Ishyaka turukamo rishobora no kumuvanaho. Ntabwo byari kimwe n'igihe cy'ikinani. Inama y'abaminisitiri kandi ihuriweho n'amashyaka menshi, n'abaminisitiri bakomoka mu mashyaka menshi. Buri minisitiri nawe Arusha yamwambuye ubutegetsi. Ibyemezo yagombaga gufata ikabiha inama y'abaminisitiri. Ikindi kinani cyavanyweho nuko muri abo baminisitiri hari principe ko baturuka impande zose, ko baturuka mu bice by'abanyarwanda by'ubwoko bwose. Stability twashoboye kugira nyuma y'amage muri 1994 nuko abanyarwanda bose b'impande zose bashoboraga kwibona mu butegetsi, byari byo bya mbere muri iki gihugu, kandi bibwira ko impande zose zifite uruhare effective muri ubwo butegetsi. Nicyo Arusha ivuga. Nta muntu umwe rero ushingiye ku mategeko wakwihindura ikinani. Kandi ndibuze kubabwira icyo bakunze kundega, ko nkunda amategeko. Minisitiri w'Intebe Rwigema yegura yaranditse, sinzi niba mwarabonye, yaranyandikiye avuga ngo, ndavuga mu magambo yanjye, ndambiwe guhora nshuragera muri parlement, ndarambiwe ndagiye. So inteko nimwe mwateye crisis ya mbere, nimwe mwavanyeho guverinoma.
guverinoma mwifuje ngiyi maze kuyirahiza nzaba ndareba ko mutongera kuyihungabanya. Naganiye na perezida wa Assemblée n'abandi bantu bambwira amagambo dushobora kugira icyizere. Nicyo gituma hano ndavuga amagambo make ariko ndayavuga. Icyatindije guverinoma ni iki? Ku buryo buziguye ni imikorere yanyu, ni imikorere y'inteko, ni igenzura. Mbere yo kurivuga ndashaka mvuge ngo igenzura rigomba kubaho, kuko inama y'abaminisitiri ntigomba kwihindura ikinani, igomba kugira abayicunga, nubwo hari n'izindi nzego ziyicunga. So igenzura rigomba kubaho. Igenzura rigomba gufasha guverinoma gukora neza, apana kuyihirika kireka bibaye ngombwa. Igenzura rigomba gushingira ku mategeko, ntabwo ariko byagenze igihe cyose. Itegeko shingiro rishyiraho uburyo bubiri bwo kugenzura, ni ingingo ya 78 n'iya 79. Kampereko ya 79 nta formality igira, iravuga ngo inteko ishobora guhamagara minisita igihe cyari cyo cyose ikamukorera interpellation ikamusansura. Ingingo ya 79 niyerekeye politike. Niba nka ministre yavuze ngo uko abantu batangiye gushya Bugande za secte tuzivaneho, abadepite bamwe bakavuga ngo uyu mugabo ariko totera uburenganzira bw'idini, mumuhamagare tumubaze niturangiza tumugusha hasi. Ni ingingo ya 79. Ingingo ya 78 ni ya control ya action gouvernementale. Iranavuga ko kugira ngo mbere yo gukurikizwa hagomba itegeko ngenga. Mbere yo gukurikizwa hagomba itegeko ngenga. Kandi iyo ngingo ya 79 ikontorora uko guverinoma ikora, ifite procedure. Uhamagara mu ministre bakamubaza mu magambo, mu nyandiko, muri komisiyo, muri enquête, akagaruka mu ruhame kumukura icyizere niba bibaye ngombwa. Ifite procedure. Yarangiza ikavuga ngo mbere kuyikurikiza hazajyaho itegeko ngenga bidateganyijwe muri 79. Itegeko ngenga yagiyeho banje kugira ibibazo, yagiyeho muri 97 ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 muri 97. Rirangiza rivuga ngo iri tegeko ritangira gukurikizwa igihe ryandikiwe mu igazeti ya leta. Nimwe mwaryanditse. Iri tegeko ritangira gukurikizwa igihe rigiriye mu igazeti ya leta. Icyo ni Kinyarwanda, no mu Gifaransa mushaka mubishyiremo. Nta buryo bubiri bwo kubyumva. Bivuga ngo guhera uwo munsi indidi iryo tegeko kuko ariho turibonye turarikurikiza. Binavuga ngo ibikorwa byariho mbere yaho ntabyo mukurikira. Ni principe ya retroactivité, kuko harandi mategeko agenga retroactivité. Naho mwaba mwafashe umuministre w'umujura, wari umujura muri 96, itegeko ryanyu mutararishyiraho, vous êtes paralysé. Icyo mwakora mbura minister wa justice ngo parike nikurikirana uriya mugabo, mugahora mumuhamagara kamubwira ngo bigeze. Ariko ingingo ya 78 ntabwo mwayikoresha. Guverinoma ya Twagiramungu yasimbuwe na guverinoma ya Rwigema 1. Abo mwakontrole bose bari mu guverinoma ya Twagiramungu cyangwa ya Rwigema 1, yarangiye mu kwezi kwa 3 97 mutarashyiraho itegeko. So muzambwire je nkurikiza ibyo mwavuze cyangwa nari kuzajya mbikurikiza, muzahitemo. Ntabwo muri iryo tegeko mwanditse ngo ariko ku itegeko rije rikerewe ibyakozwe mbere y'ahangaha tuzashobora kubikurikirana. Retroactivity ifite amategeko ayigenga. Sasa mujya gukurikirana ibikorwa bya mbere ya y'ukwezi kwa 3 97 mwewe parliament muti. Nabiganiye na biro baranga. So ntabwo ari uko mutabimenye. Ibitegeko rya retroactivity mutarishaka muzarihindure. So mwabikurikiranye muti. Nimwe mugomba gusobanurira abanyarwanda, ntabwo ari Bizimungu. Bizimungu cyashinzwe no kuvuga ngo jureba amategeko niko kazi mwampaye. Yes.
niko kazi mwampaye. Ni kimwe na bya bindi maze kubabwira, commission legale constitutionnelle mwishi itegeko shingiro, niba mushaka kubihindura muzahindura itegeko shingiro. Iyo commission nizakora iri independent itareratesha kuri parliament, mfite uburenganzira bwo kubihindura. Izi mungu se nkora amategeko nimwe ndayabakurikiranira nkababwira. So control mwarayishe, problem ntabwo ari niba control igomba kubaho cyangwa itagomba kubaho. Kera aho nakoraga bari baranyise lo juge kubyerekeye iryo tegeko ryo mu 1997. Juge Bizimungu sinzi niba azagira appeal izamuvuguruza, mwararyishe. Ingingo ya kabiri iryo tegeko riravuga ngo minister mu mukontorora mu byashinzwe. Ingingo ya 11, ingingo ya 20, ingingo ya 46 mu byashinzwe. Kandi ndabibutsa ko ari control ya action gouvernementale. Hari naho bavuga ngo mu mirimo no mu nzego ashinzwe, mu byashinzwe muri ministere. Mwamuhamagara mu magambo mwabona mudashimishije mukamubwira ngo andika, mwakwandika byo kwandika byaba bidashimishije mukamukubita mu commission, byo mu commission mwa mutari satisfied mugakubita enquête yaba itari satisfied mukamugarura mu ruhame akaza kwisobanura, mu ruhame mwa mutari satisfied mukabikubita indunduro. Byose mu byashinzwe, ntabwo ari byo yarashinzwe. Kuki mutabivuze se? Niba ntazi ikinyarwanda muzakinyigishe noneho, ariko sinjye nyine n'abanyarwanda nta interpretation y'ikindi clear kiriho. So kuki mwagiye gukontorora mu byo bari bashinzwe rero? Ni guverinoma ya Rwigema na guverinoma ya Twagiramungu, abo ngabo mwagiye gukontorora barimo, murangize muzana n'amakimbirane. Igice cya mbere mwakontororoye cyarimo ministere ya finance, cyarimo ministere ya travaux publics, cyarimo ministere ya justice. Uzaba umwana na JDNS muhamagara abaministre bamwe abandi murabareka, muhamagara abakeri n'actual mu by'ukuri hubu ababishinzwe ntimwabahamagara. Muzana amacakubiri muri cabinet azana amacakubiri mu baturage. Byashinzwe mwe ibyo mwakontoreye nibyo bari bashinzwe. Niba mushaka mvuga amagambo mwahamagaye Rugenera, mwahamagaye nta kirutiha, ntimwahamagara Kaberuka, ntimwahamagara Mucyo, bari muri dosiye imwe. Ntimwahamagara Biruta mu byo bashinzwe. Niba mushaka no kuvuga ngo ministre akontororwa mu byo yarashinzwe no mu byo ashinzwe, reka nemene interpretation yanyu. So aba ministre bandi mwabarekeki muhamagara Mazimpaka, ntimwahamagara Shehe, kandi rehabilitation imaze kwava byaragiye kwa Shehe. Mwabujwe n'icyo guhamagara Shehe. Sasa none birazamutse, tukomeza gukoma yombi, guverinoma ivuyeho. Reka rero noneho reka tugendere ku mategeko mazima. Ibyo twasabye mwere kuzongera. Yes, cyabunganira nabo naravuze ngo parliament nidahindura ikabinyoherereza ntabyo nzemera. Ntabwo ari je buteye crise ya institution, mwe muri gutera crise ya institution. Ibidashingiye ku mategeko nta obligation mfite yo kubyemera, nta nundi ufite obligation yo kubyemera. So my point kwani ngo noneho ko tumaze kugira iyo experience, Parlement ni ikosori yere kuzongera mu baministra bari bo bose kwica amategeko yishyiriyeho. Sindajya mu buryo mwakoze control mutabifitiye expertise. Ku ngingo ya 79 ni ibya politique mwabivanga. Ku ngingo ya 78 ntabwo muri Cour des comptes mwihaye kuba Cour des comptes, ntabwo muri auditeur general mwagiye gukora audit. So amakosa yakoze nta expertise mufite muri compte, mutirora expert mu makonte, siniyo nyaso muzampamagara nzabereka kuva kuri rimwe kugera kuri kangahe amakosa mwagiye mukora muri expertise mutayifitiye uburenganzira. So raporo zanyu zirimo amakosa no ku substance uretse no kwica amategeko. So bari aba ministre bagiye ku buryo budafudutse, here no kuzongera kuvuga ngo hari umujuru urimo. N'abanyarwanda babyumvira, abana bakoze muri rehabilitation, abana bakoze hehe nabo ba ministre ntabwo ari abajuru. Ntabyo mwerekanye. So ni mwewe muri kuzana akaduruvayo hano mu gihugu. Now hari ibindi birego bibiri bihari. Ikirego cya mbere cyazanywe namwe abapoliticiens, muza mukambwira ngo ariko perezida araturambiye, yererwa bundaraye ku butegeko, icyavuze cyose arakubwira ngo itegeko hari, akatubuza uburyo, akatubuza gukora politiki.
mbere yo gusubiza icyo kibazo reka mbereke kwanza namabwiye amategeko singiye uyakora ategeko nari nsinya mwakoze so kuyakurikiza yabiterwa namwe namba 2 reka dufate Francisco nabonye mu mahamashi menshi abakinnyi b'umupira w'amaguru umupira w'amaguru ntabwo ari amaguru abiri gusa cyangwa uruhu rugize umupira cyangwa ikibuga amategeko adahari nta mupira uhari ayo mategeko yerekana igoro riri so niba udateye mu igoro ntabwo urajya kumbwira ngo wowe watsinze kandi utateye mu igoro ni itegeko niba ugomba gukurikiza amategeko ntabwo urakijyaniriye hanze ugomba ntabwo uragitera mu public niba ugomba gukurikiza amategeko ugomba kwemera referee ibyo akoze ibyo byose niba bidahari nta mukino w'umupira uhari atoro muti turashaka gukora politiki reka mbabwire amacakubiri y'u Rwanda yabayeho kuko abantu bakoraga politiki zidakurikiza amategeko zitubahiriza amategeko impunzi z'u Rwanda zaguye hanze zihera hanze kuko abantu bakoraga politiki zidashingiye zitubahiriza amategeko ikinani cyarwanijwe kuko cyakoraga politiki itubahiriza amategeko so ngiye sinshaka gukorana namwe niba mushaka gukora politiki idashingiye ku mategeko amategeko yerekana aho politiki ihera naho irangirira iyo bitari ibyo ngibyo turagaruka mu kinani so ntabwo naba nemera amategeko ngo mbe n'ikinani ntibishoboka so muzahite mu kimwe hari ikindi kirego cya kabiri Bizimungu perezida afite amahoteli afite amazu yose muri Kigali afite amamodoka afite imirima asambure yabuze uko imuhamagara hano nta hoteli ngira amazu mfite n'abiri imwe nari nyifite imbere y'intambara barayinyambura mu ntambara kuko banki nari ntararangiza kuyishyura ngarutse nsaba banki ngo imfashe njya muri cyamunara kugura inzu yanjye iyo ni ya mbere ya kabiri nayiguze na Caisse Française de Coopération nagujije BCR ndabona nta makosa arimo niba ari ikosa ndisaba imbabazi mwere kuzirwa mwifuza ngo munzane hano icya kabiri imodoka reka mbabwire ndi mariye sur le régime de la communauté umugore wanjye bamuhaye kamyo arangije asaba n'amafaranga muri Bakara Gurindi nizo kamyo zombi ziriho zizwi ntabwo ntekereza ko ari kwica amategeko niba ari kwica amategeko icyaha ndacyemeye mwere kuzirwa mu mpamagara hano banki nta banki ngira mfite inshuti zanjye zikora muri banki nta nimwe ngira nta banki ngira inka urwuri yes mfite inka 60 18 nizo minister yambwiye ngo ngurejo bundi izo nka ziri hasi yizo data yari afite ajya gupfa yandushaga inka so niba kuzigera ari icyaha ndazifite mwere kuzirwa mu mpamagara hano muzakondana ako kanya mfite n'izindi z'amata sangiye n'abandi twororera z'inyama zigera ku 10-15 nororera mu rundi rwuri hamwe n'abandi bantu ndabona nta cyaha kirimo niba ari cyaha nabwo muzampamagare nzitaba mbabwire kiri important noneho rero kigiye no kuduhuza n'amategeko mbere yuko yavuga turi Arusha twaravuze ngira ngo ingingo ya 3 n'iya 4 yo gucyura impunzi 1 ko propriété individual property kwitavogerwa ko kubera iyo mpamvu impunzi zifite uburenganzira ku property yazo ngira ngo ingingo ya 4 impunzi zizatahuka zifite uburenganzira ku property yazo niba twaravuze ngo zifite uburenganzira ku property yazo nuko hari amategeko agenga kandi arinda property twongeraho ngo Arusha recommends Arusha recommend Arusha irasaba ko impunzi za kera kugira ngo bitazatera amahane zakwigomwa ntizirwe zijya muri ibyo ngibyo zikazatuzwa handi droit de propriété uburenganzira kuri propriété ntabwo twabuvanyeho nginde umunyamategeko ntabyo twavanyeho nanone haravugwa ngo abashinzwe gutuza impunzi bazashaka ubutaka butaraoccupé
bahatuze abazaba bahungutse. So principle, ayo mahame kuri jewe arumvikana, ari mu itegeko shingiro ko umuntu ku giti cye uburenganzira bwe ku mutungo ashobora kubuzibukira kuko afite political consideration, ariko twarahamije ngo ni uburenganzira bwe butavogerwa. Guverinoma yaje no gukora ikindi kintu kigeragezo isaba abanyarwanda ngo hamwe barebe niba bakwirengagiza uburenganzira bwabo bakagabana na bagenzi babo. Nuko basaba, ntabwo ari itegeko, kuko ritavanaho za principe tugenderaho. Sasa mu kugura famu yanjye ababohoje baba bisha amategeko cyangwa bagabanye ku ngufu, nanze kuba compensatinga. So nta duruwa nimwe nishi, nta tegeko nimwe nishi, nimwe mwayishe, mwe muteranya abaturage mutubahiriza ingingo uburenganzira bwa bamwe n'ubw'abandi. So ibyo bigambo byabateye impungenge kuri perezida wanyu, nuko bimeze. Bidahagije muzamuhamagare azaza ababwire ntabwo ari kinani kuko yemera amategeko. Itegeko rya mbere, protokolo ya mbere twabanje kumvikanaho na guverinoma ya Habyarimana ni protokolo ya rule of law, etat de droit. Ntabwo nakumva parlement yavuye ku masezerano ya Arusha yagenda inyukanyuka amategeko ku buryo yajya kubipfa na president. Mwirukanye ba ministre, mwavanyeho cabinet, mwavanyeho na president wa assemblée, mwe mwamwirukanye na president wa republika mwari mwatswe kumwirukana. So hari ikibazo mu mikorere y'inteko, ntabwo ari mwe abanyarwanda b'abatagatifu, hari ikibazo mu mikorere y'inteko. Niba abanyarwanda ari twe twumva nabi, muzabanze mudusobanurire, noneho tubone gukurikira ibyo mushaka. Ariko igihe amategeko muzaba mutarayahindura kandi mudushinga ngo tujye twubahiriza amategeko yanyu, mugakora ibinyuranyije n'amategeko, mbasabye uburenganzira zabyanga. Nkaba mbasabye n'ikindi rero noneho, uko guverinoma maze kuyishyiraho nyuma y'iyo mwanenze mukaba mwayihaye amashyi menshi hano, turabasabye noneho, kuko abanyarwanda aho bari hose bafite impungenge, bafite imitima ihagaze, ntabwo bakurikira neza ibiri gukorerwa i Kigali. Mubafashe aho kugira ngo mubirukane, bazashobore kurangiza inshingano zabo. Murakoze.